nyuma y'ibyo byose naciyemo rero bankira iyo byabwenge muri Fanta ya Orange naje kubyara umwana mwiza cyane w'umuhungu turabana twariyubatse ni impamvu namwe nababwira ngo mukomere kandi mukomere kuwiteka Imana izagenda ibafasha muri byose kuko nanjye nkuko nanjye yamfashije mu rugendo rukomeye nahuye naryo mu bibazo byinshi nahuye nabyo Bakunzi by'Ubukamana TV uyu ni wa mukobwa witwa Florence yaduha igice cya mbere aho yatubwiraga yuko bamufashe ku ngufu nyuma yo gushyira ibyo byabwenge muri Fanta ya Orange ati ndetse mu gice cya kabiri yagiye agaruka kutubwira ko byamugoye cyane kumenya se w'umwana hamumenye yahura n'intambara nyinshi cyane zitandukanye ariko umwana ubu ngo barakomeye kandi na nyina murabona yuko akomeye harya ubwo umwana agize imyaka ingahe umwana afite imyaka 8 bari mu mwaka kabiri hagiye kwimukira mu mwaka wa gatatu ni numuhanga cyane ntagajya agera mu ba gatanu ni byiza cyane bakunzi b'Ubukamana TV kurikira iki kiganiro kirakomeye ni gice cya kabiri cy'ubuhamya bwa Florence Nshuti bakunzi ba Ubukamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu ni kwa kundi mumaze kutumenyera ko tugira gutya tukazana umukozi w'Imana amaze tukabasha kuganira uyu rero turi kumwe aha ngaha n'umuntu twaganiriye na wagane na Ubukamana TV dukora igice cya mbere cy'ubuhamya bwe ariko kandi avuga yuko afite ubufite mu buryo cyangwa mu bice bibiri ari no mpamvu tumugaruye kuri kamera za Ubukamana TV kugira ngo aze gukomereza aho twari twasubikiye Reka rero twongere dutangire no muri tumusuhuza kugira ngo tuze mu kanya tugenda tuganira muraho neza kandi murakomeye muraho neza ahimbazwa cyane amakuru ni meza twongere ubundi tuguhaye ikaze kwibuka mana cyane yego rwose naye ndabyishimiye ndabinezerewe urakomeza yenda komeye cyane muri Yesu Ati ndakomeye rero muri Yesu nubundi uratangira utwibwira kugira ngo abadukurikiye batabashe kubona igice cya mbere bamenye ngo ninde tujye kuganira nkuko twaganiye ubushize nitwa Florence Uwihirwe murabizi nabagejejeho ubuhamya bw'igice cya mbere narinje kugira ngo nongere kubasangiza igice cya kabiri mumenye ubuzima ubu noneho mbayemo kugeza kuri uyu munota harya buriya igice cya kabiri cyari cyagarukiye igice cyari igice cya mbere cyagarukiye ahantu bari bamaze kumpa Fanta nkasinzira nkakanguka bamaze kumfata ku ngufu naho byagarukiye bakunzi ba Ubukamana TV uyu ni Florence ni wa mukobwa watugejejeho ubuhamya bukomeye bw'inzira yanyuzemo bw'ibintu bikomeye yagiye ahura nabyo bw'uburyo bamufashe ku ngufu nyuma yo kumusinziriza bamushyiriye niba ari imiti niba ari uburozi niba ari biki muri Fanta ubundi bakamusinziriza akaza kwiyeturuva kanguka asanga bamaze kumugira umugore ubu rero araje ahera aho ngaho noneho atugezaho ubundi buhamya juste twarabashimye cyane mwaduhaye amakomantere atandukanye mubivugaho ibintu byinshi ati rwose ati uburyo mukora ni byiza cyane ibiganiro byanyu turabikunda kandi ari kumubona ko amakosa agenda akorwa iyo mudukosoye rwose turayumva kandi turakayakosora Imana rero igibaho umugisha cyane ko kuba mudukosora mutugira inama kandi please abatarakora subscribe mukomeze mukore subscribe kugira ngo uko dushyize ibiganiro mujye mubibona na notification nyine n'ibindi byose kugira ngo bijye biza bigenda neza kandi Imana ihire imirimo y'amaboko yanyu dukomeza kubifuriza icya nihirwe ngo Imana ibe mu byanyu aho muherereye hose yaba mu Rwanda ndetse no hanze reka Florence akomeze rero atugezaho igice cya kabiri cy'ubuhamya nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Florence agarutse kubahereza ubuhamya bw'igice cya kabiri nagarukiye twagarukiye ubushize aho bari bamaze kuma Fanta ya Orange ngaruka nisanga namaze kuba umugore bamaze kumfata ku ngufu mu byukuri ntago umuntu wamfashe ku ngufu nari muzi naje kumumenya hashize umwaka n'amezi atatu umwana murabyumva yari yaravutse
ari mukuru nanjye naramaze kwiyakira byarakomeje rero bimaze gukomeza umugabo aza kuza murabizi mu gice cy'ambere hari navuga ko ni musaza wanjye kuko namufatanga musaza wanjye nubwo yankundaga ariko namufatanga musaza wanjye yakomeje kumba hafi rero akakomeza kumenya makuru yose n'ubuzima bw'umwana wanjye nanjye ubwanjye ndetse n'umuryango wanjye kuko buri kimwe cyose gishoboka kigenwe umwana niwe wakinguriraga yaje rero kugenda aganira n'abandi bahungu bagenzi be mu kazi bakoraga baraganira aza kubona wa muntu wanteye inda aramubona baganiraga ikiganiro cyerekeye ku buryo abahungu bitwara n'abakobwa bitwara muri icyo gihe hanyuma aza kwisanga ari we wivuyemo ko yaba yarakoze ibyo bintu icyo kiganiro bakoraga n'ubundi bakomeza kuganira kuri Florence wa musaza wanjye yakomeza aganira kuri Florence akajya avuga Florence cyane mu biganiro bye byose akavuga ukuntu bamugiriye nabi kandi ari umwana yakundaga ari umwana ufite ibibazo byinshi ariko akababazwa nuko bamugiriye nabi akaba yakaba mu kiganiro cyose yaravugaga ko yanze abahungu muri rusange akavuga ati abahungu ni babi abahungu kugendera mu kigali ni kibi kuko icyo kigali yataza kukigenderamo ntago mba narafashwe ku ngufu aha rero yarakomeje agenda ababwira ububi bw'abahungu arababwira ati bahemukiye umukobwa nakundaga mushiki wanjye namufataga mushiki wanjye ariko mu gihe kizaza kuko yumvaga azangira n'ubundi umugore ariko bitaragerwaho kuko yaranyubahaga cyane yaranyubahaga mfataga nka mushikiwe muri icyo kiganiro rero yaje gusanga uwo muhungu wamfashe ku ngufu uburyo yakomezaga kuvuga Florence cyane yaraje aramubaza ati ese umuntu uri kuvuga ninde atuye hehe atuye mu kahe gace arangije aramubwira ati umukobwa ndi kuvuga ni umwana nakundaga ni umwana utuye Kacyiru ubu ngubu cyo koza nanjye ubu sinamenya ahantu ndi kuko ndabyibuka muri icyo gihe cy'inda naravuze ngo umuntu uzamenyesha ahantu ndi bazahita bambura nzahita niyahura babura umwuzukuru na famiye bose nari narabibabwiye narabateye ubwoba ku buryo igihe cyose bahoraga bafite igishyika cyanjye ubwo rero umusaza wanjye yakomeje kugenda ababwira ayo makuru umuhungu yahise yikubita hasi kubera yumvishije ibyambayeho kandi akumva si ibintu byiza noneho agahora yibaza uburyo azangeraho yahise yikubita hasi yikubita mu mbaga y'abandi bahungu bagenzi be baramufata bamujyana aho bagomba kumuruhukiriza aho akangukiye yakangutse ari guhamagara wa muhungu watangaga ya makuru arababwira ati nimumbabarire munyereke ahantu Florence yaba aherereye umuhungu yagize ubwoba kubera ukuntu narabahahamuye nanjye narababwiye ko umuntu uzatangaza ahantu ndi nzahita njya kwiyahura bakambura umwana rero umuhungu nawe yagize ubwoba baravuga ati mbere yuko nkumenyesha ahantu uri ubanze umbwire ibintu waba warakoze kuri uriya mwana n'uburyo waba warabikoze byose ubivuge nibwo yamuhaye amakuru rero ajyanye na bya bindi nakomeje kubabwira bwa mbere simbisubiramo kuguha fanta irimo ubusa ntago yavuze ibya fanta we yavuze ko yashakaga kugira ngo yumve umukobwa uri vierge uburyo amera nibwo rero yamfashe ko nibwo yahise abimubwira arangije aramubwira ati rero ubu Florence afite igikomere cyo kumenya umuntu waba aramuteye inda kuko umuhungu uwo ari we wese waza amusaba ubucuti cyangwa se amushaka ko babana ntago babana atabanjije kumenya ise ati kugeza kuri iyi saha nanjye namusabye ko tubana arabyanga ariko ubu amenye se w'umwana byarushaho kumushimisha aha aramubwira ati noneho nimba wemera ko Florence najya kumukugezaho banzu nyemerere dushake nk'abantu nka babiri tujyane tugende turebe Florence ariko sinzi ko ari bubyakire kugira ngo tumugere birabanza gusaba kumwigisha yarabikoze rero arabyemera amaze kubyemera nibwo nagiye kumva numva abanjije kumpamagara wa musaza wanjye narindi mu rugo yakwintarama aho nababwiyeho narindi mu gihe cyo gutwita ari naho nabyariye arampamagara kuri telefone ndayitaba aho ngaho twari dutuye nta netiwaka zahabaga kugira ngo ufate netiwaka byasaga kubanza kujya gushaka ahantu nk'igiti ukacyurira cyangwa suga ukihanika ahantu wabona netiwaka nanjye rero nagiye ahantu twakundaga gufatisha netiwaka hari icyobo kinini twari twaracukuye dushaka guteramo insina ngihagarara hejuru icyo cyobo nitaba uwo muntu wari umpamagaye ndebye nsanga ni wa muhungu wankundaga cyane ndishima nk'uko bisanzwe nk'uko yari asanzwe anyitaho
turavugana arambira ati bite umwana meza ate uwo bumeza ute ni meza kuko nari naramaze kwiyakira ndu mugore mwiza cyane ushimishije rwose abantu bose babona ndu mugore w'umugabo kandi mu byukuri nta mugabo mfite byarabwo naramwitabye maze kumwitaba arampamagara ati umeze neza ndamubwira meze neza ariko ubwo akaba ari kumwe na wa muhungu nuko yashaka kugira ngo abashe kunkaruma abashe kumva impumeko ndimo abone kumbwira makuru yose amaze kumbwira ibyo ngibyo amaze kumva uko meze neza nta kibazo wariye nariye meze neza ubwo umwana yaramaze kugira amezi ane nibwo yambwiye ati rero ndi kumwe n'umuntu kandi arifuza kugusuhuza ngira ngo nabashuti be ngira ngo nabantu twakundanaga ndambwira nta kibazo mu byukuri muri uko kumpamagara k'uwo muntu wanteye inda ntago yaregeze ambwira izina rye bwite yari yarambeshye izina kandi igihe cyose yampamagaraga yakuragaho telefone yarampamagaraga agakuraho telefone nuvuga ngo yamaraga kumpamagara telefone yahitaga yikuraho ku buryo nta wundi muntu wamuhamagaraga ngo amufatishe nange ubwanjye ntago namuhamagara ngo umufatishe kereka we ari wunyihamagara yaramumpaye rero noneho yibagirwa izina yakoreshaga muri icyo gihe ari kushaka kugira ngo ankorere ibyo yankoreye muri uko kurwibagirwa rero yahise ashiduka ambwira izina rye bwite yitwa nanjye mpita nishima kuko hari umufamiye hari umusaza wacu kwa data wacu bwite witwa iryo zina nagari ngombwa kurivugira kuri televiziyo muri ihangana na yararimbwiye amaze kurimbwira ndishima ndanasimbuka ngira ibyishimo birenze ndavuga yo tonto anko nyine ndavuga ati ndakubonye mwitiranya n'uwo ndavuga ye nabaye umuntu mukuru narabyaye ubu nabaye umuntu mukuru muzaze kunsura munzanene n'igikoma noneho wa musaza wanjye warumuhaye telefone ngo tuvugane ahita yibuka aravuga ati ko ntaziho Florence kwishima muri bigeze ahangaha bigenze guteshimishijwe n'iki ni gute yashimishwa n'umuntu wamugiriye nabi ko nzi ko ategeze anezerwa aba aravuze ati ibuka neza nimba koko izina amubwiye ari ryo riri kuko nzi neza ko tuganira yari yarambwiye ko izina umubwiye siryo ribyibuke neza nibwo yahise yibuka rya zina kuko mu buzima bwanjye nari naranze ayo mazina yose y'abantu bitwa gutyo kubera rya zina rye ryarankoze ku mutima amaze kurimbwira nahise ncika intege telefone sinamenye igihe yikubitiye hasi nikubita hasi no muri cyacyobo nari mpagaze hejuru mpita nikubita muri cyacyobo murabyumva nari maze igihe gito yambyaye n'uko ukuntu ngana nta mbaraga nari mfite nahise nikubita muri cyacyobo nari mpagaze hejuru abantu baza biruka nka barampfata bagira ngo ndangize ikibazo cya trauma ariko telefone nago yavuyeho bahise bihutira kureba telefone nari ndiho umuntu ndi kuvugana nawe barebye basanga ni wa muhungu wanyitagaho twanambana muzi ko yazaga mu rugo igihe kinini baramubona mukuru wanjye atafata telefone aramuhamagara ati ni igiki kintu ukoze Florence ko ahise agwa muri koma ahise amererwa nawe ni ibiki bibaye bahise bambyutsa banjyana kundyamisha maze kundyamisha nakangutse noneho ndi kuvuga rya zina rya wa muntu wangiriye nabi ndi kumuvuga nabi ndi kumutuka cyane n'ibitutsi byinshi bahita bavuga ati turashaka kumenya uyu muntu ari kuvuga cyakoza wa muhungu baramuhamagaye bati ihute cyane Florence ameze nabi bago bahise banangira no mu bitaro ryihungabana kugira ngo babarebe ikibazo nagize ubwo uruhinja ruraryamye nanjye baramfata banjyana kwa muganga wa muhungu yahise ansanga kwa muganga aho nari ndyamye araza aravuga ati byose ninge mbikoze anamfukama imbere arampamagara Florence meze neza arabanza arampumuriza bamfata banjyana ahantu barantembereza kugira ngo mbanze ngarure imbaraga ngarure ubumuntu naje rero kukangukana none mbona abantu benshi bampagaze hejuru barambaza bigenze bite ndavuga ati numvishije umugome numvishije umuntu mubi cyane nyine nsubira mu byamindi byose barangije bitavuga bati bahita babaza wa muhungu bati tubwira umuntu ukoze ibi bintu uyu mwana ko twari tuzi ko yabaye neza yiyakiriye byagenze gute baramubajije rero ukuntu bigenze baravuga bati murabizi neza ko uyu mwana yahuye n'ibibazo agafatwa ku ngufu kuko na kwa muganga
amazina y'umwana yiswe na wa musaza wanje nitaga ko ari musaza wanje ne wa mwisa amazina ni nawe nandikishije kwa muganga ko ari se w'umwana kandi mu byukuri nako twigeze turyamana namufataga nk'umusaza wanje kubera ntago nari nzi se umwana ntago nari nzi amazina ye niwe nandikishije kwa muganga noneho ntekereza uburyo ntangiye ngiye kongera kubonana n'umuntu wangiriye nabi kumunana n'umuntu wampohote wenda umuntu uri kuri cyaribaza cyagiye aguha baguhamagara kugira ngo ugwe muri koma nuko uwo muntu wakugiriye wagufashe ku nguvu yaramaze kukubwira ko ari we umaze gusobanukirwa ko ari we mwari muri koma yego yaramaze kumbwira izina rya wa muntu cyane ko amazina yitwaga gutyo ne narayanze akimara kumbwira iryo zina njyewe mu mutwanye nahise nimagina ko ari we ari nimba atari nawe ari mu bantu bose baba bagira nabi kuko numvaga ko amazina nk'ayo ngayo ari abagome mu buzima bwanjye ntago nese nimagina ko ari we ahubwo nahise ntekereza ko ari umugome n'ubundi ugarutse kuba yangirira nabi ubwo rero byarakomeje muri uko kwa muganga nibwo umuhungu yaje hari hari abantu benshi hari batante abaturanyi arababwira ati rero ibi bintu turashaka kugira ngo twicare tubicoce umwana agomba kumenya se uko byagenda kose na nyina akamenya umuntu wamuteye inda akamenya se w'umwana nubwo batabana ariko agomba kumumenya byabaye urugamba rukomeye rero kugira ngo mbyakire byarandenze numva ni ibintu bidashoboka babanza kunkansoringa nk'iminsi nk'ine ntarabyakira bigeza aho cyakoza numva nta kundi bizagenda ndavuga nta kuntu umwana wanjye azabaho barambwiye bati nutamenyesha umwana se uzabuhemukiye umwana kuko azakura atazi se cyane ko wananze gushaka kuko navuze ko ntazigera nshaka mu buzima bwanjye ntuzi wavuze ko utazashaka ese umwana azakura atazi se uzabumuhemukiye ndangize cyane ko nari narize nibukaga ko twajyaga tunabyiga no mu ishuri ndavuga okay reka nihangane byonyine menye se umwana wanjye menya hakomoka byonyine ibyo birahagije umuhungu rero baramuhamagaye bati ngwino nawe yafashe moto yihuta araza apfukama imbere yanjye namarira menshi asaba imbabazi cyane ko nari nkijijwe ndavuga ati uko byagenda kose reka nige gutanga imbabazi hari akantu gato nigeze ndasimbutse muri genocide hari abantu bigeze kutwicira iwacu abo bantu baraje turababona baranasaba n'imbabazi turazibaha bishi iwacu basaba imbabazi baranasahura n'ibyacu barabigarura ariko tubaha imbabazi mpita nibuka ko nigishije gutanga imbabazi kandi nanakijijwe ndavuga ati uyu muntu nawe reka muhe imbabazi izo mbabazi rero ndazimuha amaze guhabwa imbabazi atangira noneho kunanone kungerageza ashaka gutangira kwiba umwana ubwo icyo gihe yahise amufata aramunyina mutangira kumufata nk'umwana atangira kunwara gake yumva ko aravuga ati uyu ni umukobwa ibyo ari byo byose ni mwigarurira yashakaga kongera ngo yongere antere indi ya kabiri ariko birananirana akavuga ati uyu ni umukobwa ni ngenda muha utuntu duke dufatika duke azagaruka ariko nanone nkaba ndi umukobwa wakomeje kugenda nirwanaho ntigeze mba umushomeri nubwo nkibyara nari narize guca inzara kandi nta shuri nigeze mbijyanamo nkajya mu masaro nkamesa mu mutwe nkaca inzara mu abakobwa nkakorera imisatsi y'abakobwa ku buryo ntago nigeze nshoma kandi ntabifashijwemo nuko nabyize ntago nigeze mbura amafaranga yo kwitunga cyangwa se ngo ntunge umwana wanjye byarakomeje rero arangije akabona nta kintu na kimwe musaba muri ibyo byose nubwo nemeye ko atunga umwana aravuga ati ngiye umwana ngiye kumutunga nta kibazo ariko uzanzana kugira n'umugore rwose umpa imbabazi y'ibyabaye yumva ko ngiye Florence nzabyibagirwa nimba muhaye imbabazi nzabyibagirwa akajya akansukisha utuntu akaza akanzanira ariko ntago yancukishaga ibintu birenze ahubwo yancukishaga twaduhenda twabana yumva ko ndi umuntu ushiturwa n'ibintu kandi mu byukuri ntago ariko byari bimeze so yaragiye yo yandikisha umwana mu murenge amwandikaho amazina yiwe yose turandikiranwa birarangira noneho atangira n'umwana amwandikisha muri rama atangirwa kuvurwa na sinanse rwose nkajya muheka yaba yagize ikibazo nkamuheka nkamujyana kumuvuza kwa muganga ndi umugore mwiza ukenyera nkaberwa
noneho akajya ambwira ati se urifuza ko nakugurira iki ariko nkabona uburyo ari kunyegereza n'ukugira ngo yongera nkurure ankurure azantera indinda ya kabiri ariko ngiye nkumva umutima wanje ntago umwishimiye kumva ko nigiye tuzabana ntazigera nezerwa mu buzima bwanje nkabikora ariko nkabikora ntanezerewe byaje kugera aho rero akajya akomeza kugenda aza mu rugo yaza nkagerageza kumubwira nabi nkamubwira ati taha nago nshaka kurara ahangaha kuko urumva twabaga mu nzu turi bakobwa babiri njyewe na mukuru wanjye murumuna wanjye we yarakiga muri secondaire ari mu ishuri aba mu mayenterino urumva rero umuntu w'umuhungu kumva ngo araza muri ghetto y'abakobwa ni ibintu byoroshye cyane akaza ashaka kugira ngo arare nkabyanga nkamwirukana kajyaza n'inyama kazana umuceri kugira ngo anciture ndabyanga maze kubyanga rero umuhungu yarakomeje ararwanya ariko abantu bakajyangira inama akambwira ati wowe ukwaza ujye ugerageza kugira ngo umwiyegereze byibuze umenye ni wabo ntago nari nzi kavukireye naje kugera gutya rero umwana ageze amezi atandatu kwa kundi umwana batangiye gusa nkaho asa nkaho akambakamba naramubwiye nti ndashaka kujya kureba iwanyu twaragiye tujya iwabo noneho iwabo nasanze bafite imico itari myiza niko nabivuga ni ba bantu bavuga ngo iyo nimba nk'umugabo afite murumuna we akaba adahari wowe mugore wawe barakuraranya na wa murumuna we numva ni ya mico numva ntishimiye nagezeyo rero maze kujya kuko we nari naramunaniye muri icyo gihe cyose twari tumaze iminsi turi kumwe yarazaga nkamubwira nabi nkamubwira ataha nimba ari cyo uzanye kimpe utahe ntago nkukeneye aragenda rero twagezeyo iwabo niyo za Mutara tugezeyo hari bashiki we baranyishimira mama we papa we bose baranyishimira bamaze kunyishimira hari ukuntu rero abana b'ikigali baba barabayeho bakangaburira ibiryo numva ntashoboye namaze iminsi itatu nta kintu na kimwe cy'ikiryo ndakoza mu kanwa kandi nonsa ntunzwe no kunywa amata gusa birananira kubera nyine ibiryo byaho bari bamenyereye njye birananira bigeze aho mbona ubuzima bwabo simbushoboye ndavuga ati ndashaka gutaha bakajya bashaka kundaraza nyana na murumuna we w'umugabo nkabyanga nkambwira njye ntago ndarana ntago namenyereye kurarana n'abahungu iyo minsi itatu yose namaze nicara muri salon ndara muri salon nicaye bakajya bibaza uyu mukobwa ni bwoko ki mukobwa ateye ate nabo byarabayobeye ndigeza aho ndavuga ndatashye tugiye mu rugo none umuhungu arangije arambwira ati mu kugenda turi kugenda muri bisi arambwira ati ndashaka ko iwabo bari bafite inzu bafite n'amanex hanze kwa kundi abahungu bashakira iwabo akaba agaturana n'iwabo neza ari igikari kimwe gikona ari kimwe arambwira ati yo ndashaka kugutwara nkagushyira mu rugo ariko nago mfite inzu kandi nago tuzabana i Kigali mu kazi aho nkora ngemba mu kigo mbana n'abandi bantu nago nzakodeshereza i Kigali nshaka ko uzaba mu rugo bakaguha icyumba kimwe hariya ugashaka icyo ukora byarangira noneho nje nkazanza kugusura igihe nje mu kiruhuko ariko murumva igikoni cy'abagari kimwe toilette ari imwe imbuga ari imwe ntangira kwibaza ngiye Florence ubuzima nabayemo uburyo noneho ngiye kubana n'abantu ntigeze menyerana nabo n'imico yaho ntamenyeranye nayo noneho tugasangira buri kimwe cyose ntangira gukurura iyo foto numva biranyumbeye ndamubwira ariko uzi n'ibindi ntago nzajyayo nimba ushaka ko tubana uzakodesha inzu tuyibanemo i Kigali negere umuryango wanjye cyangwa se uyishake n'iwacu negere abanjye ntago kwegera kuzi iwanyu ngiye mbishaka ubwo umuhungu byaramuyobeye aravuga ati uyu mukobwa ateye ate bimeze bite arangije arantwara turagenda tugeze mu rugo turakomeza turagenda tugeze mu rugo arambwira ati ariko kubera ko nshaka kukugira umugore nkaba ndeba utabishaka bite ndamubwira ko ubundi urampatira kugira kumwe umugore wawe kubera iki ko ntabishaka noneho yageze rero mu rwego ashaka noneho kunyiba umwana aravuga ati okay nimba wanze ko nkugira umugore umwana ni uwanjye ngomba kumutwara ndambwira nta kibazo ndamwihora nanjye mujyana gake kugira ngo ndebe icyerekezo ashaka uburyo azamutwara umwana yaje kugira umwaka n'igice mba mbonye buruse yo kujya kwiga muri kaminuza ndihwe na farishi noneho ntekereza uburyo ngiye gusiga umwana angana gutyo n'ubuzima twabayemo biranyobera
ntante wa mutante nigeze kuba kuvuga mu gice cya mbere aravuga ati abona ukuntu uwo muhungu akomeza kugenda nyikurura arambwira ati uyu muntu azamutera inda ya kabiri kandi ntago azamutwara n'uburyo bwo kumukurura arangije arambwira ati ngwino tubane mu rugo ubwo tujyana umwana tujya kubana kwa tante n'ubundi Kigali turabana umwaka amwana agize umwaka n'igice nibwo naje kubona buruse kujya muri kaminuza ariko nsaba uburyo nazajya niga ntaha ku buryo ngenda nkafasha umwana ntari kuba muri enterine naje kugira abashuti banjye bakoraga muri farije nanubu baracyara bahari barambwira bati rero ntago bipfa kukwemera ko uyigutaha mu bigo by'Kigali kerekane dushaka ikigo cyo hanze cyo mu ntara nimba wabona ahantu wiga utaha ukabikora ndabuga nta kibazo ibugesera harahari ubwo nafatishaga uburyo nazanya ntaha mu rugo cyangwa kwa nyogokuru ndavuga ati namwancakira ibugesera bahise bancakira mu leto eto nyamata murahabona niho nahise njya kwiga barambwira ati se nibiki wajya kwiga bitazakugora muri njyewe nakundaga kwiga imibare cyane imibare niyo nakundaga barambwira ati rero twebwe turashaka kurihira abana imyaka itatu bakiga ibintu bijyanye na tekiniki imibare rero ntago twayikurihirira kereka wize kaminuza nyine itari imyuga nchakisha ikintu ndi bwige numva kiranyobeye ndangije ntekereza kwiga amashanyarazi nahise numva mbikunze kuko muri mashanyarazi habamo fizike habamo n'imibare ndavuga niyo nziga nahise njya kubyiga ubwo umwana agize imyaka 2 nuwa mwana rwose utangiye kugenda yego babanchakiye bara ndavuga rero barambira bati rero mureto ntago biga ibyo by'amashanyarazi ntago babyiga neza ngo babicukumbure ahubwo nimba wabona uburyo ujya kwiga reka tukurihire muri RPRC Kicukiro noneho ujye utaha nimba byakorohera nabyo numva ntacyo bintwaye ndangije mpamagaye umugabo wa wundi nyine nyirumwana ndamubwira rero ngiye kwiga maze kumubwira kwiga yumva nyina aravuga ati ha buri agiye kunkeneraho ubushobozi burenze ku buryo noneho nzamufatisha arambwira ati se kugiye kwiga uzabona bizabaho gute bizagenda gute ndambwira ati nzabaho kubera imana arangije arambwira ati ugomba kuzana umwana akaza kabi wacu naye ndambwira ati ntago burya nshobora kureka umwana wanje ko aza kubi wanyu tutari kumwe uyu niwe papa wanje niwe mama wanje niwe musaza wanje niwe mfite ntago nshobora kubyemera habaye intambara ikomeye cyane rero muri icyo kintu noneho aravuga ati nanjye nimba wanze kuzana umwana nta kintu na kimwe nzongera kugufasha nta mata nzongera kukugenera nta gikoma nta kintu na kimwe nzongera kuzana kuko ubushobozi bwanjye ntago buvuze ko urabona uri wanyu uri kwa tante wafite umugore afite abana afite umugabo afite abana nawe ukubitiyeho n'umwana wanjye njyewe iyo mfashanyo nzayanguha izajya ibiyo kwa tante ntago izaba ari iyo gufasha umwana wanjye muzane nimba utamuzanye nta kintu na kimwe nzongera kuguha naye ndamubwira ati nimba wumva utagomba gufasha umwana wawe byihorere kandi nziga yahise abireka rero nk'uko yakabyiyemeje arabyihorera birundu neza arabyihorera icyo yampaga cyari cyo cyose ntago yampaga amafaranga menshi pe niyo yampaga amafaranga ntago yarenzaga 400,000 nimba ari ukwishyura amata yaragendaga yarambazaga amata uyishyura ngahe nkamubwira ati naya niyo yanyoherezaga nta kuvuga ngo urayohereza isukari nta kuvuga ngo turarya nta kuvuga ngo isabune reka ubwo aya mata niyo yoherezaga nimba yarazi ko umwana atunzwe n'amata gusa simbizi nuko ubwo urumva yarangeragezaga ngo anyicishe ni nko kunyicisha agahinda kugira ngo nanjye hari numve ko ubuzima bwandangiriyeho njye umusange ariko nanjye nihagararaho ndavuga ati ntago ngomba gusanga umuntu wangiriye nabi umuntu ntigeze nkunda umuntu utigeze unkunda byarakomeje rero noneho hatangira gushyiraho abashuti be babakobwa akajya avuga ko ari bashiki be kandi mu by'ukuri bashiki be bose nari mbazi nari naragerageje kugenda mbamenya kugira ngo nzagire uburyo mbyitwaramo noneho akajya ashaka abashuti be bakorana mu kazi kugira ngo bagire inshuti yanjye baze banyiyegereze bakajya bazanira umwana utubiswi bakaza kansura bakanzana utubiswi umugati utuntu nk'utwo kugira ngo babashe kuba inshuti zanjye baziba umwana
kuko we yigeze gushaka kumutwara ntahari cyo gene nagiye ku ishuri araza aramuhamagara karakana gatangiye nyine ku mwana w'imyaka 2 muramwumva nyine atangiye kujirira abantu bose umwana abo umuntu wese abonye yumva yamukurikira ariko kwa tante hari agapangu tante nawe akajya avuga ati rero ntihazagire umuntu usohora uyu mwana mujye mumwiherera mu gipangu mu murerere mu gipangu kwa byarakomeje kuko yashatse kumwiba inshure byiri nanjye nk'Imana ni nk'Imana yamvugiyemo iravuga ati jyurinda umwana wawe umwana rero yaje kurwara muri icyo gihe ararwara rwara ibintu mu mukondo bimusatura umukondo ni nk'uburozi rebye nk'ibintu bamuterereje kugira ngo akunda rwaragurike noneho bibe ngombwa ko wenda mvuga ngo reka njye kumuvuza mu Kinyarwanda cyangwa se njye kumuhamagare ibintu byakomeye nanjye narihanganye nanga kumuhamagara ndamufata mujyana kwa muganga kuko icyo gihe nari ngifite assurance yiwe mujyana kwa muganga ndamuvuza Imana irahaba umwana arakira arangije ndanavuze ati kuva nimba yarambwiye ngo nta kintu azongera kuma nanjye ntacyo nzamusaba nzarebe uko bizagenda kose narakomeje rero ubuzima burancaririra nkaya njya ku ishuri n'amaguru kurara PRS Kicukiro ariko nago hari kure cyane guturuka Kacyiru njya ku ishuri nago ari kure ntagendaga n'amaguru nkataha n'amaguru rimwe na rimwe masanga umwana yarize urumva kujya kubwira tante tante afite abana batanu n'uwanjye wa gatandatu natwe undi twabaga mu rugo turabana 13 bose tante hari mabe naba rero ubwo urumva buzima nago bwari bworoshye akagihe igihe umwana babara karira kubera nta kintu afite ndavuga ntari kongomba kwiga uko byagenda kose yakomeze rero kungerageza ashaka abantu ngo bibe umwana ku munota wa nyuma bari bumwibe nibwo yanterereje yohereje umukobwa w'incuti ye araza azambwira ngo ni mubyarawe ariko babyarabe nari nzi hari babyarabe batatu nzi harimo umukobwa umwe n'abahungu babiri noneho ndibaza ndavuga ati se nimba ari mubyarawe ko ntigeze mumenya muri cya gihe namenya amabandi bose iryo ni nk'ijwi ry'Imana ryamvugiyemo arampamagara ati ngwino nguha amata ushyira umwana amata y'ifu aya ngaya ya Nido ndangije ndamubwira urindi ati ngende mubyara umugabo wawe ndamubwira se witwa nde ambwiye izina numva sindizi muri babandi nzi ndamubwira njyewe nago Imana yambujije kujya mfata ikintu cyose mbonye nago njya mfata ibintu by'umuntu ntazi umujinyi uramwica arambwira ati noneho ndi hano ngwino nguha amafaranga yampaye yambwiye ngo uze nguha amafaranga yakuntumyeho ndamubwira ariko amafaranga yaba ari amafaranga yari kumpa ngo yari kuguha ngo nzanire yari kumpamagara telefone zanjye arazifite yari kumpamagara akayampa nk'uko asanzwe yanyohereza kuri telefone kuki watampamagaye umudamu umujinyi uramwica barakoranaga yari umupolisi umujinyi uramwica noneho sinzi ukuntu akana ngo kanyarukiye ku muhanda arangije aravuga ngo ndashaka ngo munyereke uwo mwana wa kanaka witwa kanaka si ngombwa kuvuga amazina yawe muri ihangana arangije amazina ye yari ayazi abana baramumwereka ahita ajya muri botike aramufata aramujyana ajya kumugurira biswi ariko agiye kumugurira biswi umwana w'umukozi wo mu rugo aza yirukanka aravuga amuhamagara mu izina ati garuka ninde ukujyanye akana nyine gahita akavuga ati mbonye tantine abantu bose bita tantine agaya bita gatonto tantine umwana rero ahita amugarura yirukanka kubera ko nari narabwiye ati ntazagira umuntu njyanira umwana yaramufashe rero nubundi aramujyana umukobwa arangije aramutera ubwo aramubwira ngo wibeshye ukore kuri uyu mwana ngo ngiye uzi icyo mfana nawe umukozi aramubwira ati ntago nkizi ariko inyina yambwiye ko nta muntu n'umwe ugomba gukora kuri uyu mwana atari umuntu tuzi wageze mu rugo uwo munsi rero bahise bampamagara nza niruka nkanavuye mu ishuri icyo gihe nari maze gukora ikizame nza niruka nkamfata moto nje nsanga koko ari kumwe n'umwana ndangije icyo gihe yahisa nkubita urushyi rwiza cyane uwo mukobwa uwo mudamu ankubita urushyi rwiza cyane arambwira ngo uyu mwana ngo nuwacu ngo kare tuzamutwara nanjye ndamubwira ati nanjye ntago muzamutwara kubera Imana kuko nzi ko Imana hari icyo yamvuzeho kuri uyu mwana kandi ntago muzamutwara nuwanjye ntago mugomba kumutwara rero ku ngufu ati tuzamutwara turaburana cyane ndamubwira nushake wongera nkubite kuko nzi neza ko nakubiswe nyinshi kandi urwawe nta kintu rwantwara umudamu umujinyi uramwica reba icyo mukore akintu yankora kiramucanga mfata umwana turamurwanira twaduka umwaka yakuru ukuboko n'undi akakurura ukuboko turamutwara mujyana mu rugo icyo gihe ndabyibukana maze n'icyumweru ntarasubira ku ishuri ndinze nk'umutekano w'umwana
noneho aza kongera kurwara bakabongera kumuterereza ibintu byo bimukubita hasi akajya akikubita hasi kandi si igicuri siki nyina kabura ubwenge ndangije ariko nkajya mvuga ati uko byagende kose ni bano bantu bari kubikora kugira ngo ngire uburakari mfate umwana mujyane ndihangana ndavuga kandi sinzajya kumuvuza mu kinyarwanda uko byagenda kose nzihangana icyo nakoze namujyanaga mu banyamasengesho tukanyana tugasenga nkarara amasengesho tugasenga njambwa ati ni daimoni kandi iby'iwabo ndavuga ati nari narabibonye ko ari ibyaho twarasenze rero umwana ubwo niko ari kugenda kura yari umwana mwiza byibushye birangije wa mubyibutangira kugenda ugabanyuka n'unatangira kugenda nanuka ndavuga oke nuko bigenze nako ndihangana noneho bigeza naho ishuri ndivuyemo ndabireka kwiga pe ubwo nari maze kwiga amezi atandatu mba mbiretse kugira ngo manze nkurikirana umwana ndagenda ndasuspanda burundu ndicara no ndavuga ati oke nzabanza ndepose ikindi gihe ariko mbanze nkurikirana ubuzima bw'umwana yongeye kuza nanone ntumaho undi muntu umuhungu mushuti we nawe ayigira anyigiraho inshuti kugira ngo azakunde atware umwana nanone araza wa muhungu araza arampamagara kuri telefone ndamwanga ndagwahe nimero zanje arambira ati hoya ati nta muntu wazimpaye nakubonye ahanga kuko najya nkunda kujya mu gutanga ibiganiro mu kwezi kwa kane nakundaga gutanga ibiganiro arangije atumwe ati nakubonye kuri televiziyo uri gutanga ikiganiro ati niho nakubonye ndangije ndamubwira niko numva ariko iyo umuntu najyaga ngira ikintu iyo umuntu numva ashaka kumbwira ikintu kibi cyakungira ikintu kibi ijwi ry'Imana ryasaga nkaho rinkoreramo nkumva ngize amakenga ndamubwira hoya ntuzongere kumpamagara ngo nzaguhamagara akajya ahora mpamagara kandi yakundaga kumpamagara saa sita z'ijoro bigeza telefone niga kuyikuraho nize kuyikuraho nanone haza kudutegera ahantu twari tugiye kwa muganga icyo gihe nari umwana nanone yari yarwaye ariko atarwaye cyane yari yarwaye amasinezite noneho akajya arwara nabyo nibyo bamuroze kuko umwana urumva umwana w'amezi atandatu kugira ngo ave imyuna ntikame kugeza aho azajya ave imyuna akaba umweru akava imyune icyumweru cyose mujyana kwa muganga bakajya bambwira bati umwana wawe nta kintu tumubona kindi kirenze nta mutsi wangiritse wo mu mutwe n'imyune igaba isanzwe bamushyiramo amapamba ya buri munsi ariko ava buri munsi nsasha amashuka ava buri munsi noneho mujyajije kwa muganga barambwira bati rero ama sinezite y'abana mujyane mu rugo ujye umuha imiti izakira ubwo nahamagara umugabo nti umwana yarwaye ngo muzane mu rugo tumuvurize mu rugo rega ngo azakira yageze mu rugo nkavuga ntago nzamuzana kuko urumva yari afite rama nkihangana ngashaka amafaranga nkamujyana kwa muganga yarwaye amezi ane ava imyuna idakama iyo mwana yarabaye umuhondo kubera kuva imyuna atunzwe n'ibinyomoro byonyine byaje gukomeza rero umwana neza numva ubuzima bwe bugiye kumucika nanjye ubwo urumva nari narabaye nk'umusazi nibaza ukuntu umwana wanjye agiye kunshika nibaza ukuntu bizagenda numva biranyubeye bigeze aho ndavuga ati uko byagenda kose agomba gukira ariko nshikama ku ijambo yambwiye ngo umwana wawe ni umugisha kandi azakubera umugisha igihe cyose iryo jambo ndeyo ndikomezaho noneho aza kwa muganga aho twari turwariye umwana yari arwaye cyane ari kuva imyuna araza aje kumureba arangije ngo nanubu ngubu ngo nagomba kumpa umwana ngo ngiye kumuvuriza iwacu ngo ko atagomba gukira ngo ataje utamumpaye ndamubwira ati nzamubona avuyemo umwuka ariko ntabwo nzamuguha nimba ari nawe urimo kumukora ibi byose azapfe ari wowe umwishe ayo maraso ye uzayabazwe nka si ntabwo ariko ngiye nzamuguha ntabwo nzikuraho umwana yarabikomeje rero arakomeza ndababara ubwo ishuri nararetse bigeze aho cyakoza amaze kugira imyaka itatu twaragiye twamaze iminsi itatu mu masengesho bari kumusengera ari nako ari no ku miti yo kwa muganga ntabwo nigeze mujyana mu kinyarwanda nk'uko babyifuzaga twamaze iminsi itatu mu masengesho ku bw'amahirwe mbona imyuna irakamye bakajya bambwira ngo ni amasinezite ariko nkumva si byo nibwo rero ubuzima bwaje gukomeza noneho
nibwo rero naje kubona Imana ndangije umwana amaze kugira imyaka 3 mbona tangiye kugenda mera neza noneho aza kudusanga kwa muganga rero umwana aramufata ngo agiye kumutwara ngo agiye kumu agiye kumutwara nakishijwe n'abaganga niho twari niho nari ndi kukubwira twari turwaye twari turi mu bitaro aramufata nyine kumwe umwana umubyeyi afata umwana ari kumutembereza ari kumuhakeya nashidutse bageze kuri gate abasekirite nange mvuze icyo nduru cyane mvuga ati uwo muntu nago muzi arangije leta yerekana ibyangombwa birekana ku mwana ruwe ati ndise abasekirite ati nwe suri akwari nyina we kandi kabamaze iminsi hano mu bitaro umutwara kandi mutabyumvikanyeho mvuze nduru cyane mvuga ati aramutwaye namarira menshi baramufata baramutwara baramufunga namufunze iminsi 3 cyakoze yarafite bene wabo nyine n'amafaranga niki baramufungura kuko yaragiye gukora icyaha cyo kwiba umwana kandi atabiteganyije ndangije ndamu umwana turataha tugeze mu rugo yarakomeje noneho nanjye nza kurwara malaria ikomeye cyane ndarwara malaria iranzahaza njya mu bitaro marama ibyumweru 2 arangije arampamagara ngo nanubu nturagomba kuma umwana ndamubwira ntawe nzaguha nushaka uzanyice cyangwa wice n'umwana wanjye twese tuzapfe arangije ngo ke musawa ngo nta kibazo ubwo cyakoza aho Imana nabonye kuboko kw'Imana muri icyo gihe yabivugaga gutyo narakize maze gukira ntago yongeye kungerageza umwana ahise agira imyaka ibwo arageze imyaka 3 n'igice hafi 4 mpita ndavuga ati okay ndabona noneho ibintu bitangiye kwisa nkaho bigenda neza nibwo nahise nsubirana none kwiga noneho njya kwiga ibugesero kwishuri ryitwa Mandela Nelson Mandela murahabona hari intarama niho nagiye kwiga noneho mpiga nanone mpiga nkomeza bya bindi bya technique nkomeza aho nari ngeze ndabyiga nahize imyaka 2 nagize amahirwe narinda umuhanga bya bindi by'amashanyarazi mbigiramo umugisha abo bantu bampaye ubufasha bwo kugira ngo mbikomeze nahise nkora stage ndayirangiza stage nayikoreye hari Nyamirambo ni naho nahise mbona akazi Inyamirambo kuri Wasake yari kitwa Wasake gifatanyije na Electrogas narahakoreye rero ndahakorera ndi umutekinisiye ukomeye na nubu ndi umutekinisiye turakora nahakoze amezi 4 birangije iyo yitwa Wasake barabimuye ntangira noneho gushakisha uburyo nakwikorera ku giti cyane ngebonye ku bintu byananiranye byayoberanye noneho hava kwizima birarangira ubwo turekana gutyo umwana ariga afata ubuzima bwe arageze imyaka 5 mpita mushyira mu ishuri rya materineri ariga ndamurihirira nanjye noneho ntwangira noneho kujya mu by'Imana neza ndakizwa ndamaramaza ndavuga ntari kuko bizagenda kose sinzigera nshaka umugabo bitanyuze mu kuboko kw'Imana nuko rero ubuhamya bwanjye bukome buteye ndumva burangije Imana yangiriye neza mfite akazi na ndakora muri ibyo by'amashanyarazi ndi umutekinisiye nkora mu ariko aho nkora ntago nkora ibya tekinike ariko iyo habaye ikabazo kihutirwa ni ngenga kemura mu byo nkora ndi nshinzwe customer care nakira abakiriya bose baje batugana murakoze rero Imana iduhe umugisha kandi mukomeze kudukomeza Tudiba kunziba iyobokamana TV mwabyumvishe ubuhamya bwa Florence burakomeye cyane aho yagiye atubwira ibintu byinshi inzira ndende yanyuzemo ubu mwana rero akomeye nyine haryo amaze kugira imyaka ingahe Umuhungu wanje no muhungu afite imyaka 8 ubageze mu mwaka wa 2 agiye kujya mu wa 3 uri primaire mwaka wa primaire Wow, Florence inukuri Imana yagize neza kandi Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo yabera iguhereze umugisha cyane kandi komeze intambwe zawe wenda ubuhamya bwawe hari umwana w'umukobwa wowe warahuye n'ibibazo nk'ibi ngibi agahura n'ingorane nk'izigizi zawe akanyura mu bikomeye arikiheba akiganyira akabona yuko bimukomereye hari ubutumwa ushobora nyamara kumugerera wenda ukurikije ukuntu wagize mu bikomeye nyamara ugakomera none ukaba ushikamye ukaba uvuyemo umubyeyi mwiza ufite uwo mwana umwana akaba yarakuze yarabayeho uwo mukobwa cyangwa undi muntu ugeragezwa wenda nuko yabyaye cyangwa yabayeho mu buzima bukomeye wamugenera ubuhe bw'umwana
ubutumwa nabaha abakobwa mwese cyangwa se urubyiruko muri rusange ni uko mwakomera kugakiza mukamenya Imana, kuko nanjye iyo ntagira Imana, iyo ntamenya gusenga ngo menye kwihagararaho nanone nk'umukobwa w'icyitegererezo, ngo umukobwa w'icyitegererezo nihagarareho muri bice mfite, ntagomba ngeza ahangaha mwabyumvishe mba narapfuye cyangwa se narabaye undi wundi ntazi, narabaye indaya, narabaye umusazi, ariko Imana yampagazeho kubera ko nakomeje kugenda nishingikiriza Imana. Ibyo nkunciyemo byose, ikigeragezo cyose ngezemo nkishingikiriza Imana, ngasenga hamwe n'Imana. Ubutumwa rero nabaha mujye mumenya kuhiyagararaho kandi musenge cyane, ikibazo cyose mugize mu gituri Uwiteka, niwe byose Uwiteka niwe utugeza kuri byose, kuba ngeza aha ni Uwiteka Imana rero niyo habaye, kandi namwe zababa iruhande, ubwo butumwa nibwo nabaha. Acuti bakunzi b'Iyobokamana TV, mwakoze cyane gukurikira ubu buhamya, yaba igice cya mbere ndetse n'icyo gice cya kabiri. Florence nawe kandi Imana nimuhereze umugisha cyane kuba yatugejejeho ubuhamya bukomeye gutya. Nukuri turagushimiye cyane, Imana iguhe umugisha. Namwe murakoze cyane.